Yes, brother and sister, warabimenye se? Wamenye ibyabaye ko ishuri ryitwa Skills Driving and Language School ryakwigisha neza gutwara ibinyabiziga? Ayo makuru urayafite neza? Kanda subscribe kuri iyi YouTube channel yacu, hanyuma uze nkurangire nguhe ligne, kandi ni ligne ifatika. Bakwigisha catégorie zose, iyo waba ushaka iyo ari yo yose, kandi mu gihe gitoya. Ushaka na provisoire nta catégorie ufite, yaba ushaka kwihugura, icyo waba ushaka cyose barakigufashamo kandi mu gihe gitoya, kandi ntibahenda we, siko bahendahenda. Ayo makuru wari uyafite? Rero ishuri ni Skills Driving and Language School. Udacitse intege ngo bice amazi, bagufasha. Nimero yabo nuyishaka unyura muri comment cyangwa se unyandikire kuri WhatsApp yanjye, 0781695818, nguhereze nimero ya boss cyangwa se ya mwarimu muzi cyane muri benshi, benshi bakunda kubera imyigishirize ye. Rero ntucikwe n'ayo mahirwe Imana ikwihereye yo kuba njye nawe tuziranye no kuba wabona ibyo ukeneye kandi mu gihe gitoya. Ni Skills Driving and Language School. Ushaka no kwiga indimi nabyo barabigufasha, indimi zose waba ushaka, Igifaransa, Icyongereza, Igiswahili, Portuguese n'izindi n'izindi nyinshi cyane ntabasha kurondora. Rero twende, niba uri tayari ntucikwe kabisa. Nta bandi bafite ubushobozi bwo gutuma ubona permis catégorie yose wifuza, yaba A, yaba B, C ndetse na D. None se urabizi ngo uzi ngo kuri catégorie B Ubishaka kandi mu gihe gito? Ngo ibyo nkubwira simbifitiye gihamya. Kabisa. Harimo urabona ko abarimu baragukurikirana bya hatari mpaka. Intego ni ugutsinda nta gutsindwa. Uramubona ukuntu aba yacamo umwana, bigaragara ko afite umwarimu mwiza kabisa. Uba ubibona neza ukuntu biba bihagaze. Umwarimu arakuyobora, akakuyobora uko bikwiye. Wowe wabikurikirana nawe rero, ufite ubushobozi, ndabizi ko wabikora, ndabizi ko wabikora kabisa. Muri gutangira hirya iriya bari kumufatira. Rero amakuru ndayafite kandi nayimamo, wagerageza ukabigerageza ukareba, urabizi ko byakunda, sibyo? Urabizi ko byakunda kabisa. Dore hirya iriya barimo kumufatira, ariko yabikora nawe kabisa. Sawa rero, nimero yabo irahari, ushaka wajya muri section wabonamo nimero ukayandikira kuri WhatsApp, then wafashwa kuba wagera muri Skills Driving and Language School.